Mbanze mvugane n'uyu mujama, reka mvugane n'uyu mujama. Amaye, bakunzi bacu, ntibyakaze. Reka mvugane n'uyu mujama, reka mvugane n'uyu mujama, mumfashe. No. Bakunzi bacu, ibintu byakaze, ariko tageze icyo Ntabwo byashoboka. Mureke, reka mvuge n'uyu mujama gatoya, sibyo? Reka twumvikane, mutuze twumvikane. Reka twumvikane nyine, reka wamamagaye hano ngo tubiganire, wamamagaye hano ngo tubiganire. Reka mbere ko tuye kubigenza, reka mbere ko tuye kubigenza, musore, musore. Bakunzi ba OGTV Show, rero uyu munsi aka kanya twabonye uyu mwana w'umukobwa yaduhamagaye. Rero harimo ikibazo ahangaha, ikibazo gikomeye cyane, ikibazo cyatumye tumanuka hano tukajya kuri te. Uriya mwana w'umusore rero yateye uriya mukobwa inda, baryamanye nyine ku bintu batumvikanyeho neza. Aha tugiye kugerayo tumenye ngo bimeze bite, bimeze bite. Mutuze, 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 tuze musore, mutuze, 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 mureke tuvugane, mureke tuvugane, reka tuvugane, mureke tuvugane, sibyo? Se wazanye nawe? Mureke tuvugane. Amenye ukuri. Tuvugana iki, man? Musore, tuzatwumvikane. Nese uremera ko uyu mwana w'umukobwa amuteye inda? Nta mwanya mfite. Oya. Aza kubivugana nawe nyuma. Ihanga, ganira natwe. Ngiye mu kazi. Sister, wamamagara ariko reka mbaze mvugane, reka mvugane n'uyu mujama, reka mbaze mvugane n'uyu mujama, reka mbaze mvugane, reka mbaze mvugane n'uyu mujama, reka mvugane n'uyu mujama. Amaye, bakunzi bacu, ntibyakaze. Reka mvugane n'uyu mujama, reka mvugane n'uyu mujama, mumfashe. No. Bakunzi bacu, ibintu byakaze, ariko tageze icyo Ntabwo byashoboka. Mureke, reka mvugane n'uyu mujama gatoya, sibyo? Reka twumvikane, mutuze twumvikane. Reka twumvikane nyine, reka wamamagaye hano ngo tubiganire, wamamagaye hano ngo tubiganire. Reka mbere ko tuye kubigenza, reka mbere ko tuye kubigenza, musore, musore, uremera ko umukobwa amuteye inda? No. Bakunzi, mureke tuganire, mureke tuganire, mureke tuganire, mureke tuganire, sibyo? Mureke kuzana ibintu by'umushinge, reka tuganire n'uwo musore. Musore, aka kanya urabona ko ni ibintu bikaze kandi ibintu bitari bishobora kuza kuba byahagarara. Uyu mwana w'umukobwa uremera ko amuteye inda? Mbese reka tuganire, reka tuganire, reka aratubwira, reka aratubwira, reka aratubwira, mureke tuganire, mureke twicare tuganire. Mureke tuganire, mureke tuganire pe, mureke tukaganira, mureke tukaganira kuko ase mureke tukaganira hana yanjye. Mureke tuganire, mureke tuganire, mureke mumbabarire tuganire. Urabona nakererewe, naraye ndyamye bitinze. Yes. Man, naraye mvuye mu kabari ndaniwe cyane, ariko mwana ndaje. Ubu ndaje muri ako kanya rwose nawe. Ariko Nubwo muri ibibazo. Oya. Nakubashye nutinda nawe. Ibi ni ibiki? Banyarwanda, rero ibintu byakomeye. Urabona ko ari ibintu bitoroshye habe na gato, ariko turagerageza uburyo turaza gukemura ibi bintu. Mumbabare, waretse kuko kuniza ibibazo wamagana ngo nze nkemure ibibazo, ariko none bijye ku bibazo. Musore, reka tuganire, reka tuganire, reka tuganire twitonze. Uyu munsi rero aka kanya twicaye hano turebe ukuntu noneho aba bantu tugiye kubunga. Imirwano yari yabaye imirwano. Impamvu mutari kumbona imbere ya kamera zanyu, ngiye mvuye kwa muganga vuba, sinshaka ko mubona ibipfuko mfite bitewe n'urugamba ruba ruturushye tuba twarwanye. Ndabanza kuri uri ufite mic, gira mic yawe musore, tubashe kuba twavugana. Amazina yawe bakwita nde? MK Zanda. Bakwita Zanda. Zanda, umusore wacu Zanda, ukaba uri umusore twasanze iwanyu. Hari ibintu bimaze kuba mu kanya, hari amakimbirane amaze kuba yaba, ni amakimbirane akomeye cyane. Uyu mwana w'umukobwa uje ari kukubeshyera ese ibyino nda urabyemera cyane? Ntabwo ndi kubyibuka neza. Wait, naba yitonze nawe, turaza kukuganiriza rwose, ba witonze, tubanze twumve Zanda. Inda niye mari, inda niye wa. Turaza kubyumva, turaza kubisobanukirwa. Zanda, uremera ko uyu mwana w'umukobwa inda ari kukubwira ni iyawe? Ihakane were. Sinabona Ihakane. umukobwa. Turamuzi. Turamuzi. Twagiranye n'ibihe byiza mu minsi ishize, ariko Mu buriri, mu Okay, ibihe byiza. Tukigera ku bihe byiza, ibihe byiza mwagiranye harimo nk'ibihe? Ibihe byiza aba ari byinshi cyane. Ibihe byiza mwagiranye ni nk'ibihe wowe ukibuka kandi? Ya, muri weekend ishize ubwo nari mfite akaruhuko mu kazi, twajyanye ku mazi, tugatembera. Ariko ugatembera ntabwo ari ibihe byiza. Hari ibihe byiza nyine wavuze mu bihe byiza byawe, nibyo nshaka kumenya kano kanya, n'abadukurikiye babimenye, kuko uyu mwana w'umukobwa uburakari yazanye n'uburyo habayeho intambara, wabonye ko atari ibintu byoroshye byatumye umwana w'umukobwa akora bino bintu. Ya. Ibyo ari byose, habayeho ko nyine turyamana. Ni ukuvuga ngo wowe n'umwana w'umukobwa habayeho uburyo bwa Habayeho ko sex? twaryamanye, ariko ntabwo nakwicara ngo mbe sure yuko koko iyo nda ari iyanjye. Just kuryamana kuri mu buryo bwinshi, ndagira ngo abantu badukurikirane bamenye ibyo ari byo. Ushaka kuryamana n'umuntu bisanzwe mu buzima busanzwe, ese mu buryo mwaryamanye mu buryo habayemo ikibazo yuko haba sex hagati yawe n'uno mukobwa, urabyemera? Yes, byarabaye. Urabyemera. Okay, dufashe uhereze Mike Vanessa nawe agire icyo atubwira. Vanessa, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Ndabona utishimye. Ntabwo nishimye. Harabura Ntabwo iki? nishimye. Harabura iki? Ikintu kinshimishije ni kimwe. Uko Wakiriye. Wanyubashye, ukubahira ibyo nagusabye, ukaza kundeba. Uyu musore mumenyanye hashize igihe kingana iki, menyanye n'uyu musore? Nta gihe kirekire gishije, urumva? Nta gihe kirekire gishije, ariko njyewe umunsi yampamagaye ngo njye kumureba, twarasohokanye nyine. Nawe urabizi. Ese urabihamya neza ko uyu musore nta wundi musore nyuma yawe ye cyangwa se mbere ye mwari mwabashe kuba mwahura kugira ngo wenda bavuga ngo yasanga urabyemeza neza 100% ko inda ufite ari iyo musore Zana? Ndabyemera 100% yuko ari we ntwite. Impamvu nzemera, twahuye mvuye muri ya minsi y'abakobwa, hashize iminsi mike turahura. Mubwiye ati niyifashe yirinde, jya uravuga ibiki, yanga kunywa. Arambwira ati: "Baby, I love you," ibiki n'ibiki, arantakageza. Arabizi, abakobwa dushishikwa n'utuntu dutoya. Mujama nyine birangira anteye, none njye naje kwaka indezo. Ni ukuvuga ngo kwaka indezo, hari ibintu bijya bivugwa by'abakobwa baka indezo abana bataravuka. Ese byari bikwiye ko indezo yahita yakwa nonaha, cyangwa se twari kuzarinda turebe ko uwo mwana azavuka, yaba ahari, cyangwa se inda tubona igaragara, akaba aribwo wenda ushaka kuvuga ngo turaza noneho ku musore tumwaka ya ndezo? None si iyo ndezo ntayatse mu kanya? Inda uko ingana iri mu mezi 2 hagati n'3, urumva? None se ndirakura gute nta mbuto nariye, nta kazi mfite? Uri kunyumva neza? Nta kazi mfite, ntabwo ndi kwiyitaho nk'umubyeyi utwite. None se natanga indezo mu gihe ngitwite, umwana azayima narabyaye? Ikibazo kikira, uyu musore wacu Zenda ntacyo, ntabwo, cyangwa se Zanda ntabwo aremera ko umwana utwite aruye. Arabuzwa ari kumwemera, ntabwo nta byifuzo ko twaryamanye. Mu gihe uyu musore ataba ari kwemeza neza ko uyu mwana cyangwa se iyi nda utwite ari iye, biraza kugenda biti? Haraza kuba hakorwa iki? Agomba kubyemera cyangwa njye kumurega mu buyobozi. Ni ukuvuga ngo natabyemera haraba intambara nk'iyabaye nka mbere? Ndayikora, cyangwa se yemere inda amfashe nk'umubyeyi nzare, nabona umwana atari uwe anyishyuze ibyo yamfashije mu gihe ntari ntwite. Urumva ari urugamba. Subiza umusore wacu nawe agira icyo atubwira, ariko rwose mugerageze nyine mwishime, mwereke n'Abanyarwanda ko mwishimye. Basi mwese ubu koko. Banza yemere inda, yemere inda. Umusore wacu Zanda, ese wowe uyu mwana w'umukobwa, dukurikije ibyifuzo afite, wowe urumva ku giti cyawe uri kwiyumvisha icyo ibintu ari kuvuga? Ese inda uraza kuyemera kuko nibyo avuga byo kumufasha uze kubyemera? Wowe muri wowe ku giti cyawe watubwira igitekerezo waba ufite? Ya, man, nyine uba urabizi abakobwa b'ino minsi ukuntu basigaye bateye. Ubu wasanga nakubeshye. Yaba ari prank ari ku nyina, man. Umva, ntabwo nkube prank, prank kizana hano, nta bya prank, chérie. Vanessa, reka tuvugane tworoherane. Komeza utubwire rata. Yes, ko nari ndi kubivuga, abakobwa b'ino minsi, man, ntabwo wabizera tu, ntabwo bari honest, ku buryo navuga ngo ntabwo ndi sure yuko inda ari iyanjye. Wanenda mvuye mu mihango, nanabivuge ngiye babyumve. Ikibazo cyaba kirimo tu, sanze inda koko ari iyanjye, nayemera. Ariko sanze atari iyanjye. Sinzi wenda nimba hariho ubutabera bw'abasore, ariko man, njye nanakwihorera kuko wabonye ko yasuzuguye byatari, agerageje no kumwihorera. Ni ukuvuga ngo warakaye, ugerageje kwihangana. Ushishije uburakari. Nababaye cyane. Jewe utwite nzi ukuntu igisebe Just kijyana. Ni ukuvuga ngo urabona ko uyu mwana w'umukobwa ntago umujinya cyangwa se uburakari afite. Naje mukurikiye kuva iwabo, ubona ko ari umukobwa wagendaga mu nzira, bagiye no kumugongera mu muhanda, kuko ati: "Ese bimeze bite?" Ati: "Ngiye kureba Zanda, yaneye inda, ntago turaza koroherana, ntago turaza gushobokana. Icyo nyine ari buze kuba yankorera njyewe, yemere ko tubana, yemere kumpa indezo, yemere kugira." Ese wowe ku giti cyawe, koko, reka noneho twemeze ko mu munsi mujya kuryamana, just umunsi mujya kuryamana, ese yigeze akubwira ngo ibintu by'agakingirizo, cyangwa mwaryamanye ku bushake bwe, kandi ntiyakwemera ko mugakoresha? Ya, twaraganiriye, aranabimbwira, arambwira ngo nkakoresha, ariko kubera ko njye nihutaga tu, numvaga nyine narihutaga cyane, nimba naratwibagiwe, nimba byaragenze gute, sinzi ukuntu byagenze, ariko nashidutse tu katakoreshejwe. Bitewe n'ubwiza mfite. No. Iki se? Mumbabarire rwose, ako se wakabarira? Gari no gari cyangwa. Babarira twumvikane, sibyo? Babarira twumvikane, babarira twumvikane, babarira twumvikane. Abakunzi rero ba OGTV Show, mu rugamba rutoroshye, mu rugamba twari turimo hano, turebye kugenda ibintu tutabikirane, tubona ntabwo byaza byaba ari byiza ndetse no ku bakunzi bacu. Aka kanya rero twicaje hano Zanda ndetse n'umukobwa wacu Vava. Vava, please, Vava, nyumva, urabizi. I know, I know. Nyumva, nyumva please. Ikintu ngiye kubasaba hano ni ikintu cyumvikana kandi ni ikintu cyaza kubafasha mwese. Icyo ngiye gusaba kano kanya, mpereza mic y'uwo musore. Mumbabarire, mumbabarire, nta zindi ntambara dukeneye. Zanda, mu magambo make cyane, uratwemerera ko ugiye kuba wafata uyu mwana w'umukobwa mukajya kwipimisha, ukareba ko koko inda ari iyawe, kugira ngo turebe ko urugamba rwakiranuka? Urabitwemerera? Ya, nk'uko nahoze mbivuga, ntabwo mpakana yuko umukobwa ntamuzi cyangwa se tutaryamanye, ahubwo icyo nahakanaga ni ukumenya koko ko umwana ari uwanjye. Ni ukumenya Usanze koko ari ko umwana uwanjye, ari nta kibazo. Yes. Mera mic Vava. Yes. Vava, calm down. Uranyemerera ko Fine. uranyemerera ko Okay, fine. Uranyemerera ko tugiye gufata imodoka hano, dufite imodokari. Ndabizi. Tugiye kujya mu modokari, tukagenda kwivura, bakabapima, nibasanga umwana ari uwe, akaba yemera kuba yamurera, nta yindi ntambara yongera kuba. Nibasanga umwana ari we, condition wa condition Please. ya mbere. Okay. Batuma nawe nkuzamukana. Okay. Niryo wagutumiye. Okay, twumvikane nga Umva, twumvikane. Turajya kwa muganga bapime byose. Nibasanga inda ari iye, ku kwezi aremera kujyamo 300,000. Vava, Vava, calm down, reka twumvikane. Naje hano kugira ngo dukemure ikibazo. Vava, please, dore ikintu tugiye gukora, sibyo? Reka tubanze ikintu cya mbere tugiye gukora, step ya mbere, reka tujye mu modoka, ariko mbabarire ntihagire akandi kavuyo kari buze kuba. Tujye kwa muganga, nidusanga koko inda ari iy'umusore, Oya. ibindi turabipanga nyuma. Oya. Vava, please, nyemerera, nyemerera, urabizi nanjye nakumvishe ndaza. Utanza kuzanye nkatarara gutumura hariya. Nakumvishe ndaza. Ntabwo ari njye wagutumiye. Nakumvishe, ariko ndaza. Si njye wagutumiye. Calm down. Nawe calm down. Vava, please. Man, Calm down, reka tuvugane basi, reka Nijye tuganire. utwite, nijye utwite, man. Bakunzi ba OGTV Show rero, urugamba ruracyakomeye, ntibinoroshye cyane, ntibyoroshye cyane. Ibyo ni akazi kanyu. Vava, please. Nagutumiye. Calm down. Wait. Wanyumvishe? Wait, nagutumiye ngira ngo mfashe, sibyo? Abanyarwanda mwese muri kubibona, uyu mugabo yaneye inda, ngenda bihamya nashidikanya. So niba yemera ko tujya kwa muganga bagasanga inda ntwite niye, aremera 300,000 ku kwezi cyangwa arangenera n'ubu? Check, reka tugende tugere kwa muganga, reka tugende tugere kwa muganga. Man, Reka tugere kwa muganga. Reka tugende tugere kwa muganga, tubanze turebe uko bimeze. Nitusanga ko ari ibyo, turaza kuganira n'umusore, turebe ko koko ibyo nari bubashe kuba yaje, ariko ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu bigoye cyane. Icyo nababwira rero Abakobwa mwaradufata. Turamukurikiranye. Icyo nababwira rero, nanzuro yo kuva hano, hari abenshi mufite amatsiko: ese nubwo tugiye kwa muganga, ese aba bantu bahuriye he? Reka mbaze Zanda, niyo nabonye ugituje, kuko Vava we aracyafite urugendo rwo kuza kumworoshya, biraza kuba byakomera. Ese Zanda, uyu mwana w'umukobwa mwahuriye he? Njya twari turi muri show ya Afrique n'abantu twahuriye harya i Remera. Yes, urumva nari mvuye. Hano yari yakoresha Wait, Afrique. wait, yes. Njyewe ariko nimba tuzi neza, ahantu show Afrika iheruka gukora ni hariya mu Gisimenti. Yeah, Mu Gisimenti yes. niho hantu habera Ni ku Gisimenti, ndabyibutse. niho hantu haboneka inshuti nyinshi cyane. Aka kanya rero Remera. Ndabyemera. Aka kanya ariko tuvugana, Zanda ndetse na Vava, munyemereye ko tugiye kujya kwa muganga. Yes. Aka kanya ndabona n'imodoka yari bayakije. Icyo nabasaba, muhaguruke. Abakunzi ba OGTV, mukomeze kuguma kuri OGTV Show, mukora subscribe, like and share. Comments zanyu zirakenewe kugira ngo dukomeze tubane cyangwa muzamenye ibizakurikira. Aka kanya mfashe Vava, mfashe Zanda, tuye kwa muganga turebe ese uyu mwana koko ni uwa Zanda. Nidusanga ari byo, ibindi biraza gukurikira nyuma, muraza kubibona. Ciao ciao.